Ndagushuhuje. Samia Suluhu Hassan wamaze kwegukana umwanya w'ubukuru bw'igihugu mu gihugu cya Tanzania mu majwi 97.6% ni muntu ki? Amakuru y'ingenzi kuri we, igihe yavutse, amashuri yize, abana afite, umugabo we, byose ni karibu. Kanda aho ngaho subscribe ndetse na like kugira ngo inkuru n'ibiganiro biza kuri Top Rwanda 250 byabasha kukugeraho umwanya ukwiriye. Samia Suluhu Hassan yavutse ku itariki ya 27 Mutarama umwaka wa 1960 ahitwa Makochondochi mu kirwa cya Zanzibar. Aho ndasoma nabi unyanganye kuko aya makuru nyakuye mu bitangazamakuru bya Tanzania. Yize amashuri abanza na segonderi, hanyuma akomeza mu mashuri yisumbuye atandukanye. Nyuma yabonye impamyabushobozi mu buyobozi yitwa kwita Advanced Diploma ndetse na Postgraduate Diploma mu bukungu Economics muri University of Manchester mu Bwongereza. Naho yarahize, yatangiye imirimo mu nzego z'ibanze harimo gukorera mu buyobozi bw'akarere ka Zanzibar no kuba umukozi muri World Food Program. Mu mwaka wa 2000 yinjiye cyane muri politike, habwa umwanya mu ishyaka rya Chama cha Mapinduzi. Yabaye vice perezida wa Tanzania mwaka wa 2015 kugeza mwaka wa 2021. Hanyuma ku ya 19 Werurwe mwaka wa 2021 yafashe umwanya wa perezida nyuma y'urupfu rwa mbere rw'umukuru w'igihugu wa mbere wiswe John Pombe Magufuli. Niwe mugore wa mbere mu mateka ya Tanzania kugira wagize umwanya w'ubukuru bw'igihugu kuva rwose mateka y'igihugu cya Tanzania. Imiryango y'uyu mugore Samia yashakanye n'umugabo witwa Hafiji Emea mu mwaka w'igihumbi 1978. Ni ha na fa DHAMERA, ubwo ni Hafiji Emea mu mwaka w'igihumbi 1978 nibwo bashakanye. Bafitanye abana 4 rero, 3 b'abahungu n'umwe w'umukobwa. Umukobwa wabo Wanu Hafigi Emea wavukiye yavutse umwaka w'igihumbi 1942, yaba yarabaye umwanya wa politike mu karere ka Zanzibar. Nawe yabaye umuyobozi mu karere ka Zanzibar. Gusa ibirebana n'umugabo we ntabwo ibitangazamakuru bibivugaho, nta nubwo ajya kugaragara mu itangazamakuru. Mbega uburyo mufata nk'umuntu utakunda kuza mu bintu bya politike cyane, cyangwa se ngo aze mu itangazamakuru. Nta bintu byinshi ushobora kuba wamenya kuri uyu mugabo wa Samia Suluhu Hassan. Ntabwo rwose ushobora kubamenya amakuru yihariye y'umugabo we. Nubwo rero Samia Suluhu Hassan yavuzweho gushyira imbere impinduka mu miyoborere, hari n'ibitekerezo bivuga ko hari imbogamizi n'ingaruka mu bikorwa remezo bya diplomasi. Ubu yamaze gutsinda amatora n'amajwi 97.6%. Abantu bahatanaga muri uyu mwanya, urumva amanota bikubiye. Ibi byarakaje rero abantu bigaragambyaga, murabizi ko bateje akavuyo, ndetse abantu barimo bavuga ati iki gihugu cya Tanzania kimaze imyaka myinshi nta ntambara rwose, uretse intambara yabaye mu mwaka wa 1978 kugeza mu mwaka wa 1979, ubwo Tanzania yarwanaga n'uwitwa Idi Amin Dada wa Uganda. Ndetse havuzwemo n'amagambo menshi ko ingabo za Tanzania zishobora kuba zakoresheje amarozi cyangwa se imbaraga z'abapfumu zibarinda kurwanya urugamba. Ni intambara baheruka nyuma y'ubwigenge, ntabwo bigeze bongera rwose kuba bahura n'intambara iyo yose. Igihugu cya Tanzania gifatwa mu karere nk'igihugu gifite amahoro, ariko muri ino minsi hari igitutu kigaragaza ko intambara ishobora kuba yanakwerura bakisanga n'abafite imitwe irwanya leta iri mu mashyamba agiye atandukanye, kubera ibijyanye na politike no gufunga atavuga rumwe nayo, nk'uko abigaragambya bavugaga ko
bashaka ko amatora asubirwamo cyangwa se bafungura abantu bafite ijambo muri politike bagahangana ko uyu mugore aba ari guhangana nabo ari abantu borohereje byanga bikunda ko niba agomba gutsinda amatora. Amajwi yose rero ngo yamaze kuyikubira rwose, ni ibintu byakomeje kugenda birabaza abantu. Mbere rero y'ubwigenge kuva mu mwaka mu kinyejana 19 abakoloni b'Abadage nibo bayoboraga igihugu cya Tanzania. Uyu munsi ibyo byabaye mu 1880 kugeza mu 1918. Icyo gihe habaye intambara yiswe ngo ni Maji Maji, igihumbi kimwe magana cyenda na gatanu ndetse igeza igihumbi kimwe magana cyenda na karindwi. Niyo ntambara ikomeye twavuga Afurika n'ubundi yarwanaga, abanyafurika barwanaga nayo mu bukoloni bw'Abadage, kuko hishwe cyane cyane nko mu bihugu bya Tanzania abantu barenga 150 barishwe kubera izo ntambara nyine zo guharanira ubwigenge cyane cyane bw'ubwoko bw'Abatanzania. Hanyuma rero nyuma y'ubwigenge kuwa 1961 nibwo Tanzania yabonye ubwigenge Tanganyika, hanyuma ihuza na Zanzibar mu mwaka w'1964 haza kuvamo icyo bise United Republic of Tanzania. Ntibigeze rero bagira intambara y'imbere mu gihugu cyo twakwita civil war, igihugu cyaranzwe no kugira amahoro ugereranyije n'ibindi byo mu karere. Intambara rero ya Uganda iriya twavuze 1978 kugeza 79 niyo ntambara twavuga ya gisirikare yabayeho mu mateka ya Tanzania. Urumva ni ibintu bitangaje cyane, iba hagati y'igisirikare cya Uganda ndetse n'icya Tanzania. Urumva ko Uganda bwari bwenjeje kuri Tanzania, nyuma Tanzania izi kubita umufiririzo ihita yinjira mu mujyi wa Kampala. Urumva rero muri iki gihe nibwo turimo turagenda tubona 2025 nubwo igihugu twabonaga ko gifite amahoro, ariko tangiye kuzamo ibintu by'akajagari, ibintu by'imyigaragambyo idasanzwe, kuko mwaka w'ibihumbi 2000 ndetse n'umwaka w'1995 yevene na 2005 ndetse na 2010 ndetse n'uyu mwaka w'2025 imyaka yose igenda igaragaramo imyigaragambyo yagiye iba mu gihugu cya Tanzania. Urumva ko bafite karande y'imyigaragambyo kuruta intambara imbere mu gihugu. So imyigaragambyo rero y'ejo bundi ya internet yahise ikubuka mu gihugu hose, ku buryo abaturage no kwandikira umuntu kuri WhatsApp byabaga ari ikibazo kubera ibyo bibazo nyine byo kwigaragambya. Uwitwa Diamond ngo yamaze kwita ahunga igihugu nyuma yo gutegekwa ko hari ibintu agomba gusiba ku nkuta ze bishyigikiye Samia. Yahise abisiba ariko abona ko bidahagije n'undi ashobora kuba bamwica, birangira ahise yigira muri Kenya ahunga igihugu. Birimo kwibazwa ubwo uyu muyobozi n'ubundi yashyigikiraga yamaze gutsindira amatora, ese ashobora kuba yagaruka cyangwa nawe ashobora kuba wenda yahise agaragaza ko ari umugabo w'ikirwari. Ashobora kuba yagaragaje wenda ko ari umugabo w'ikirwari udashobora kuhagarara hamwe ngo barwanane urugamba, aho bagahitamo kwiruka. Ariko urumva ko n'ubundi ntabwo byo bakwiye kwibizana kuko ni umusivile, ni umuririmbyi. Ubundi sinzi n'impamvu usanga abahanzi benshi bakunda kwivanga mu bijyanye na politike, biteye ubwoba kuba abantu bakunda kwivanga mu bya politike. Ariko buriya ugiye kureba usanga abahanzi nta kundi kuntu bashobora kuba bigenza, cyane cyane baba baramamaye kuri uriya rwego mu gihugu, cyangwa bikunda agomba kuyoboka ishyaka riri ku butegetsi kugira ngo abashe kuba yakubaka izina rye neza mu mahoro. Ariko kandi urumva ko bishobora kuba byagira n'ingaruka ubuyobozi buhindutse. Urumva ko kitajya kurikiraho ni ukuryozwa uburyo washyigikiraga umuntu abaturage bari bamaze kujugunya cyangwa se bari bamaze kwanga. Ngayo nguko rero buri ushatse wakana aho nganditse subscribe ndetse na like kugira ngo inkuru n'ibiganiro bijye basha kuba byakugeraho ku gihe. Ciao ciao.